Twongeye kubaha ikaze bakunzi ba Keza TV Show. Uyu munsi twabateguriye ikiganiro cy'uburyo ki ushobora gukoramo akaji ka karoti. Abantu benshi ntabwo bari ba hari umuntu uvuga ngo akunda karoti kuyihekenya, ariko ntabwo atazi ko wenda habaho ji ya karoti. Nk'ubu wowe mukuru ushobora kuyihekenya, ariko nk'umwana mutoya uri kwiga kurya ntabwo we yashobora guhekenya karoti. Ibyiza wamukorera akaji nawe akanywa akaji ka karoti mbisi, kuko gatuma umwana agira ubudahangarwa ku maso yiwe, akareba neza, akaba adashobora kugira ibibazo by'imitsi n'ibindi byinshi cyane. Karoti ni uruboga, kandi imboga murabizi zifasha igifu. Mbese karoti ni ikintu kirenze. Niyo mpamvu nanjye mba nshaka kubazanira ibintu bishobora kubagirira umumaro no mu buzima busanzwe, atari ukwenjoyinga gusa ngo umuntu anywe shi gusa, ahubwo ukenjoyinga uri no gufata ikintu gishobora kukugirira akamaro. Rero niyo mpamvu nabateguriye ji, ndaza kwifashisha karoti nk'uko muri kuzibona, ni eshatu na tangawizi imwe nayihase, noneho nkoreshe n'amazi. Icyiza mpora mbibutsa gukoresha amazi y'akasuyasi, nibyo byiza. Gukoresha amazi akonje ntabwo ari byiza. Ukoresha amazi y'akasuyasi mu gihe ugiye gufata ji. Icyakora hashyushye cyane ushobora gukora akaji k'amazi akonje, kubera kugira ngo umubiri wawe wongere urekipere amahumbezi. Ariko mu gihe ari mu gihe gisanzwe ushobora gukoresha amazi y'akazuyazi cyangwa se mu gitondo cyangwa nimugoroba. Nibutsa abantu bafata ama regime ko gukora aka kaji ka karoti ukara akaba ari kunywa nimugoroba mu cyimbo cy'ibiryo, nibyo byiza cyane kandi birafasha. Reka dutangire dukata izi karoti, mbereke uburyo kije nyitegura, ubane natwe. Ndaza kwifashisha ibi bikoresho muri kubona, na kayunguruzo, ni karoti, ni tangawizi, na amazi, na blender nkuko nabibabwiye. Kandi nkwibutsa wowe ushaka kubona blender ku giciro gitoya, ushaka magara nahita nkurangira ahantu ushobora kuyikura ku mafaranga make cyane udashobora gutekereza. Rero ubane natwe iyi video uyirebe uyirangize. Muri iyi minsi abakunzi bari bamereye nabi, bambwira ngo dushaka ji, dushaka amaji agiye atandukanye, twereka uburyo umuntu ashobora gukora ji. Niyo mpamvu uri kubona ko hari kugenda hajyaho ibiganiro bigiye bitandukanye byerekeranye n'ikintu cyo kunywa. Rero mukomeze mudukurikirane, kandi wibuka gukanda subscribe, ukande like, usharinge ikiganiro cyacu nubona kigufashije. Imana irashaka kuguha umugisha mwinshi cyane. Reka rero dutangire mbereke uko mbikora.
tugiye guhita dushyira muri blender yacu za karoti na tangawizi. Umva tangawizi tumaze ihumura neza pe, kari guhumura cyane. Namwe muzagakore mwumve ukuntu kaba gahumura. Iyi ji ni nziza cyane, uzi ko iyi ji ari umuti wa hangover, ntabwo mwari mubizi ariko ndabibwiye. Ufite hangover irenze ukanywa aka kaji bihita bihwanira. Kadusukemo ya mazi. Noneho turapfundikira blender yacu, niturangiza tugiye gufungura umuriro nk'ibisanzwe kugira ngo ji yacu umuriro uhite uyikaraga, then tugaruke byarangiye. Imubarire na nibagiwe no mu bindi biganiro hari byo ntabaye ntagiye mbabwira. Ubundi ufungura iyo ari umuriro wo hasi uringaniye hagati y'iminota 2 n'3 ji yawe ibirangiye, ariko washyizemo byinshi bigeze ahangaha ha Brenda, bigeze hano hejuru biba bisaba ngo utegereze iminota 5, ariko kubera ko aba ari gakeya ni iminota 2 n'3 ji yawe iba imaze kuboneka neza. Noneho tugiye guteruraho tuyiyungurure tugaruke mbereka uko byagenze resita zavuyemo. Akaji gateye amabengeza gasa neza, iyi ji ni nziza isa neza, gakaroti hejuru kwerekana nyine ko hari umuntu ushobora kuyibona akavuga ati ni ji y'ipapayi, ni ji y'iki. Niyo mpamvu umuntu ashyiraho kari akantu hejuru kugira ngo n'umuntu yisavinze amenye ngo iyi ji se ni ya karoti, niy'umwembe, ni iyiki, kugira ngo biba bimeze nka brand. Urabona rero biri mu kirahure cyiza, ibi birahuri bikeneye wamamagara akurangira ahantu ushobora gukurikira buri kizi uteguriramo akaji, umuntu agahita agira peta atari yagafata. Urabona ko ibintu bimeze neza, iyi ji iraryoshye, ndayigutuye iraryoshye, yikorera abana mu rugo. Hari ukuntu umwana ubona bitatangiye kumera neza mu nda, ukabona ntabwo ameze neza, ukabona ntabwo ari physical fit, umva nakurangira iyi ji. Nkubwira ko yari umuti wa hangover urenze ji ya karoti n'indimu ji ya karoti na tangawizi. Umva ni umuti wa hangover, wowe ugira hangover ikanga kukuvamo kandi ufite akazi mu gitondo, hita ukora aka kaji byihuse, ubundi uzanshimira umaze kubikora. Sawa rero, mwakoze kubana natwe, njye na Jotiane iradukunda, ibuka gukanda subscribe niba uri mushya kuri iyi channel, tugira ibintu byiza by'ubwenge. Wibuke gukora like, sharing ibi biganiro byacu niba ari byiza, usige comment aho hasi utubwire uko ubibonye, uduhe inyunganizi, ni byiza kurushaho. Ndasuhuza abakunzi ba Keza TV Show bari muri Canada, Liliane ndagusuhuza, peace. Uri umuntu w'umugabo cyane ukunda kudukurikirana. Ndasuhuza n'abandi bakunzi bacu bari hano mu Rwanda benshi cyane, Jean Marie Peace, Muhaye Peace ndagusuhuza, n'abandi bajyama banjye benshi cyane bari muri East Africa bankurikirana, banyandikira inbox, mwese ndabasuhuje, mukomeze mugubwe neza aho muri. Imana ikomeze ibarinde, nawe utaha mu yindi video.